Icara hano se nkubwire. Uzi ko rero nari nigejeje kuva mu gitondo. Yesu we. Urabona ukuntu uri kwirukanka ikimodoka cyacitse fe. Ngo untegereza se uri indaya, ko indaya arizo zitegera ku muhanda, cyangwa bayipede sinabimenye. Bakibuka mu magambo. Aka kanya mufitiye inkuru ishyushye ariko ugize ngo ora nihe ngiye kukubwira ngo nyikubwire. Ngo mfore se mfore iki? Ubundi se ngo inkuru ishyushye uyivanye kuri gaze, mbwira ibyo umbwira. Yumvira uko cyabaye. Ugize ko nararanye n'umukobwa bugacya. Yesu we. Kagira inkuru. Kandi ibyo bisa bikiba. Ugize- Iyo ni inkuru ishaje mwana, ni nko kugura Bibiliya yaho kazi. Mwana ibyambaye. Uzi ko n'ubu ngubu wayingize bambanze kurekura hakiri mu. Ugize ngo Cyangwa zarahonnye yaguhaye birakunaniye. unabeshye rwose, ubu nibyo nahunze. Ntubona ko ndi hanze nanje nubyo no kwinjira mu nzu. Rwose se ubundi uvuga ko byakunanire ntumubeshyere ngo yakwiye. Yesu we. Ahora nikisha. Icara hano tugire umuntu inama. Nese ubu kugira inama abantu bisigaye ari ku ngufu noneho. Wari wararana n'umukobwa bugacya. Kurarana nawe se urumva bisobanuye? Ugize Umuntu niba kurongora umukobwa byamunaniye wamugiriye inama. Meni wararanye n'umukobwa buracya. Haki ya Mungu, njye niyo yaba ari mama si twararana ngo mundeke na nigende. Yesu we. Urumva rero ko zahonye. Nta kindi umuntu yagukorera usibye kukwereka buri wese akamenya ko zahonye. Sanira ko karabo ashyire mu nyana ngendesha amano uniza agapantaro akubita kwiriya Santiago uyu munsi ngo nta mikino.